Celestine. Ni pasiteri nk'uko bivuze naturutse mu mujyi wa Kigali muri paruwasi ya Kamashashi ni naho nyobora umudugudu wa Kamashashi n'igicaro gikorera ntuye I Kanombe mu Busanza mfite umudamu n'abana batatu n'abuzukuru babiri Yesu ashimwe cyane ndabona abana bagiye kwiga n'abataragenda bagenzi ariko abasigaye n'abakiri bato si bato cyane ku buryo bashobora kuba batarashyira inkono ku ziko niba mwese mwarigeze guteka cyangwa mujya guteka ibijya gushya igenda Sare karebo dushakira uko dukora korari imwe twese mbere y'uko twumva ijambo ry'Imana reka tuhaguruke twese karebo dufashe dushakire indirimbo duhurira twese hanyuma turangiza turaza gusaba abasore umuturage azasenga Imana Haleluya Hallelujah. Aye kure intego
ubwo twabanye ejo abakorera ku rubyiruko n'amateraniro y'ejo bigishije no kuri ijambo bari uko tugenda twivuka twivuka tuvugana maze iminsi mbuganirizwa k'umuntu w'inyuma saza wahupa arasa bandi akabagera arasa hari n'abagabanya imyaka akayigabanisha kugira ngo bataza aho batsiyo kuba ariko barakarabasa wareba nawe ati kwita ku ndimbi ukagute umuntu arasa nababwiye ejo ngo nabose nabonye pe nabonye pe tuzukira abantu ariko ndabona kwibujije abantu umuntu inyuma arasa ariko umuntu w'imbere turaganira ko ugomba guhora ari mushya agahindurirwa mushya kugeza ku munsi w'umwami wacu yesu ibiducogoza ntibibuze ibiducogoza ni byinshi kandi abigisha bambanirije bose n'uwambanirije barabikoze bahereje imbaraga zo kuducogoza yibagirwa ko uwo twizeye uwo twemera afite imbaraga zirenze za satani yazo ntabwo twari babuze ejo nari cyo twaganiriye n'urubyiruko twaganiriye ku ijambo rivuga ngo naho wabura imana mu buzima ntuzacogore iba yakwihishe ariko niba yagiye kure uzayigaho kabe uzageraho ikwitamburije imana ishimwe ubu rero nari nsoresha ya ndirimbo ivuga ngo nimucogore gusa Thank you.
yigishije nabi cyangwa se mama utazapfa ni ngote cyari cyo fari gukosha mama ugize ngo navuze ate kure ngerije mvuga ate kure ariko nabyo ni ikibazo kuba wavuga abapande ngo tukumva ate kure ni ikibazo nabyo yoye abana no kuramenya uratandukanye idini n'amanyeto Yeah.
Asamba na mama,
Bate, arranca.
Ma
mutegi mutegi matias, muzakuwa moja asal. Tasa? Atasa nama tiko, akarisha nama kwa. Abu kama dia kuri mau urung sini. Nama dia mana wajah, nama dia mizino, nama dia mau musiri zek. Hal yang mau dina itu sana macam orang macam. Baik sih. Musa orang yang beri nama. Atu mau berang sih jadi orang orang lain. Ngaku dia mau tahu apa tuan di sini. Kalau bagai ini juga, kita salah itu. Nono baru umpan ko. Nanti juga itu kita harus minta. Tiko mai. Ngambar dia tu ya. Mubazir ni bini jadi kita salah tu. Ia lagi cari cari sini pak. Nasib kita apa pas? Jadi ni apa salah? Minyak kurang juga. Darah rasa macam ni dia. Kuih dia sama macam ni. Tahu tak kita harus sajalah dulu kan? Harus jadi jangan dia mungu ni ikut kan? Jadi harus masih jadi siapa ya? Kuih sebab perwas. Napa dia kuih sebab perwas? Nuko. Turunlah, musalah saja. Ya, wah mampir ini, wah mampir ini. Kuju hamil ini, guru kau jadi hamil itu bunuh. Wah mampir, kamu bunuh. Wah ni apa mana kamu masuk kondi? Biji kamu masak cendera, musalah baca buku kau itu. Apa kau yang mundi? Kau yang kamu guru kau jadi guru kau jadi guru. Apa guru? Rusia itu apa? Ina ni ada kuju dia hamil. Apa kamu masuk? Quoi?
bona kibuye bati ngaho yesaragi ngaho shira munwa baba bati kumunwa numva tatangiye kukurura ngasubiza ngo musubiza mana urage nafa baba yabarango bati amagambo menshi amukozo kuvuga inkuru atahagaze hari inkuru cyo gishya rwose ibitaro n'ibitaro muhiri kugira ngo ndabona Yesu we umbabariye umuntu ukavaho nzajya mvuga mu rusengero gusa sinzongera kuvuga kuri apa ngaha ngira imana mbona umuvuye ntakabitsinda kuce Yesu arambwira ngo ntabwo izindi nyingo zose zivaho ni ukuri kw'imana urumva nagerageza imana ihagaze mu Yesu arambwira ngo nshiga ari akanya hejuru ni ngo nshiga ngo nshiga ngo nshiga ngo nshiga ngo nshiga ngo nshiga ngo umva ikibambasi ntitunyane kurara nubwo cyangirira ndagenda ka kenge kari gato nsasizamo umutwe nsasizamo ibitugu burya aho umutwe n'ibitugu byaciye uba wagiye sinzi ukuntu agiye kubona mbona imbira byimbye ndagenda ibitati ya kibamfure muri bakinganyira ndiragenda igera hahayo Na wao
Yoweri ibice bibiri umurongo wa makumyabiri n'umunani ku
kuza sukuka wa